Legio Maria, igitabo gisobanura Legio ya Mariya, umutwe wa 31, uburyo bwo kogeza hose Legio no kuyishakira intore. Inshingano yo guharanira gukwiza hose Legio ntireba gusa inzego nkuru cyangwa abakuru ba za kuriya, ireba buri murejiyo. Buri wese agomba kuyicengezamo abo baganira n'abo bandikirana, akababibamo inyota yo kuba abarejiyo. Yaba mu duce twose tw'isi twabihagurukiraga, Legio yakwira hose kandi vuba, bityo umurima w'Imana ukabona abasaruzi benshi kandi babikereye. Ivanjiri ya Mutagatifu Luka, umutwe wa 10, umurongo wa 2. Niyo mpamvu ituma bagombye guhora basubiriramo abarejiyo, kugira ngo buri wese yiyumvishe ko icyatuma Legio yogera ari uko bose babihagurukira. Prezidiyumu ishishikaye izaba isoko y'ibyiza byinshi. Iyaba buri prezidiyumu yashishikazwaga no gushinga iyindi nshya, twakwizera ko ibyo byiza byakwibuka kabiri. Buri murejiyo rero, bidahariwe gusa abakuru, yagombye kwihatira kugera kuri iyo ntego. Nibaramuka babonye ko mu nama biba ngombwa guhina amagambo kugira ngo inama irangirire igihe, bamenye ko ari ngombwa gushinga indi prezidiyumu. Nibakomeza kuzarira, hazabaho kudindira, maze inyota yo gukorera umuryango igabanuke kimwe n'umubare w'abarejiyo. Uretse kuba prezidiyumu izatakaza ubushobozi bwo kubyara indi, ahubwo nayo ubwayo bizayigora gukomeza kubaho. Hari abarwanya igitekerezo cyo gushinga prezidiyumu nshya, bakavuga ko ihari yari ihagije. Oya, ibyo ni ukunyuranya n'intego ya Legio yiyemeje yo gutagatifuza buri murejiyo, ari nayo ituma bashobora no gufasha abandi batari muri Legio, ari nayo ituma bashobora no gufasha abandi batari muri Legio gukiza roho zabo. Kugira ngo ibyo byose bishoboke, ni ngombwa ko umubare w'abarejiyo wiyongera. Wenda hamwe na hamwe ntibishoboka kubonera abarejiyo bose icyo bakora. Iyo si impamvu ihagije yabuza gushaka abandi barejiyo. Legio igomba guharanira inyota yo kwinjiza abantu ngo irusheho gukura. Igihe hazaba hakiri abatarayinjiramo, ntabwo Legio izavuga ko yarangije ibyo ishinzwe. Ibyo kwitwaza ngo nta mirimo ihagije babonera buri wese, urebye iyo mpamvu ntifashe. Imirimo ntishobora kubura na gato. Aho Legio imaze gushinga imizi, yagombye kugerageza gufasha n'ahandi, ikoresheje bamwe mu bamaze kuyikomeramo. Nta cyashimisha prezidiyumu nko kubona mu bakomeye bayo havamo abakuru bo gushinga no gukomeza andi mashami yayo, kugira ngo Legio ikwire hose, bityo aho itarizwi ikamenyekana vuba. Imana kandi nayo ntizabura kubiha umugisha. Ahataba prezidiyumu n'imwe bizabanza kuruhanya nanone, kuko ntawe uzi ibya Legio mubaho. Icyo gihe kugira prezidiyumu bizagomba kwitonderwa, byigwe neza nk'uko igitabo cya Legio kibisobanura. Ahamaze gushingwa prezidiyumu bwa mbere, byaba byiza bagiye banyuranya imirimo kenshi na kenshi. Inama nyinshi zifite akamaro kanini cyane, zituma prezidiyumu ijya mbere kandi igateza imbere abayo muri byose. Hari icyo tugomba kwitondera mu gutora abarejiyo. Mbere yo kugira uwo twinjiza muri Legio, tugomba kubanza kumenya neza imyifatire ye. Agomba kuba ari indahemuka bizwi. Abinjiye vuba ariko bagomba kubamenyereza buhoro buhoro gukurikiza amategeko y'umuryango. Kenshi na kenshi za prezidiya zivuga ko igituma abarejiyo batiyongera biterwa n'ubuke bw'abumvise neza ibya Legio. Ariko witonze neza ukarora, wasanga impamvu idafashe. Mu kuri ikosa riri muri prezidiyumu ubwayo, kuko umuntu yavuga ko bose ari prezidiyumu, ari na buri murejiyo bafite umwete muke wo gushishikarira kungura Legio. Cyangwa se prezidiyumu ikora ikosa ryo kugerageza bikaze abarejiyo bashya, ku buryo byabakomerera bakikurira amakabo karenge. Abakuru ba Legio babona rwose nta kamaro kwakira ubonetse wese. Ibyo ni ukuri, ariko kubikabyamo cyane byatuma wenda n'ababishoboye bifata, uretse kamwe na kamwe kihaze. Biramutse bigenze bityo nta barejiyo baboneka. Ibyiza rero ni ukureba ababishobora, ariko tukamenya ko n'intege nke z'abantu zibaho. Perezida rero izihatira gufata impu zombi, abeza kimwe n'abafite utugesi, ariko bafite umutima mwiza wo kuturwanya. Bose ni byiza kubakira. Abarejiyo beza barangwa n'ibikorwa byiza. Mbere yo kuba bagira uwo bangira, bagomba kubanza kumugerageza. Uzabona atari mu nzira yazisezerera ubwe. Ibibazo bishobora kuboneka mu muryango si byo byawubuza kubaho. Uko bisanzwe, ubusirikare nibwo butoza intore, bukazizera, bukazirera. Legio nayo igomba kwitorera abo yirerera, ikabumvisha ibyayo ku buryo batabaca intege, ariko cyane cyane ku bataramenyera. Ni ngombwa kumenya ko ari abantu bafite intege nke, naho ubundi byaba ari ukwibeshya hagiye hafatwa intungane gusa mu kigo cy'abarayiki bose. Mu magambo make, ntidukwiye kubabazwa n'abarejiyo bake b'intungane, ahubwo dukwiye kubabazwa mbere na mbere nuko Legio idafite ingabo zihagije ziyemeje kuyirwanirira ishyaka uko zishoboye, nubwo wenda zitabigenza uko twabyifuzaga ku buryo bwose. Ibi tumaze kuvuga bituma umuntu yakongeraho ibi bikurikira: gukurikirana gusa izo ntungane byatuma n'abandi batishoboye batinya, kuko bibwira ko atari ibyabo, bityo bikabaca intege bakazinukwa rwose. Legio ikeneye urubyiruko, nubwo ubwarwo rwonyine rudashobora kuyigira. Legio irushakira kuba yarufasha kugera mu byo rwifuza. Uretse n'ibyo, kutiyegereza urubyiruko ni ukwivutsa umugisha ukomeye. Urubyiruko rukeneye kuyitanga. Urwitesha bitewe no kutumva icyo rushaka ni ukwihemukira. Abantu bakunze kwisegura bati: "Nta gihe mfite", kandi koko ugasanga ntacyo. Abantu hafi ya bose bahugiye mu by'isi, maze iby'ijuru ntibabishakira akanya. Kubumvisha ko guha ibintu agaciro gasumbya ko kwitangira ubutumwa ari ukuyoba, ni ukutababara, ni ukubatabara. Itegeko rihatse andi yose mu rugo rw'umukristu ni ukororoka, rukogeza ijambo ry'Imana uko rushoboye. "Nimubyare mwororoke mukwire isi yose." Intangiriro, umutwe wa mbere, umurongo wa 18. Iryo tegeko ryo kubyarira Imana rihabwa buri wese winjiye muri Legio. Iryo tegeko Padiri Chaminade yarivuze muri aya magambo: "Ni ngombwa kurwanira Bikira Mariya ishyaka, wumvisha abo mubana bose akamaro ko kuba umurejiyo, bityo abantu benshi bakakureberaho." Petit traité de mariologie marianiste, umutwe wa 32. Impaka zigomba guteganywa.